ngiye kubaha ikaze bakunze Urutonde TV, ibyishimo umunezero birabyo bibaranga. Kuri ubu ngubu tugiye kuvuga ku cyamamare, ni icyamamare kizwi hano mu Rwanda cyatwitse cyane n'uwo bita Kitoko Bibarwa. Kuri ubu ngubu umwaka wabaye umwaka w'abasitari cyane, kuko abasitari nibwo bigaragaje cyane bava mu cyiciro kimwe bajya mu kindi, ubwo bagenda bakora ubukwe mu buryo bugiye butandukanye. Twavugamo nka Clarisse Karasira, ba Meddy, ba Gerard Mbabazi, ba Kimenyi Yves ndetse n'abandi benshi cyane, harimo n'aba Platini n'abandi benshi bagiye bakora ubukwe muri uyu mwaka. Kuri ubu ngubu rero uyu musitari wacu, uyu mugabo bita Kitoko Bibarwa, nawe akaba yateye ikirenge mu cya bagenzi be. Kuri ubu ngubu uyu mugabo akaba yabashije kuba yakora ubukwe, aho yakoreye ubukwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yakoze ubukwe ariko akabukora mu ibanga. Ni ubukwe bwitabiriwe n'ibyamamare bigiye bitandukanye ndetse n'abasitari b'abanyarwanda baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twavugamo nk'aba Meddy, tukavugamo nk'aba Kavuyo, tukavugamo nk'aba Priscilla ndetse n'abandi benshi cyane baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo yabashije kuba yakora ubukwe, aho yakoze ubukwe akabukorana n'umukobwa bakundanye cyane, bamaranye igihe kinini bakundana. N'umukobwa ukomoka muri ufite inkomoko hano muri Afurika mu gihugu cya Kenya. Uyu mugabo Kitoko ngo bari bamaze imyaka 3 bakundana. Ubukwe nubwo bwabaye mu ibanga, Kitoko yasanye n'uca amarenga ku rubuga rwe rwa Instagram, aho yasizeho ifoto yambaye impeta nziza, impeta igaragaza ko ari mariye, yari impeta nziza ibereye ijisho. Arangije yandikaho amagambo munsi avuga ati nzakora uruhare rwanjye, Imana nayo ikora ibisigaye. Aho yageze ati I will do my part and God will do the rest. Ubu ni ubukwe bwakozwe mu ibanga, butigeze butangazwa mu bitangazamakuru bya hano mu Rwanda ndetse n'ibindi byabari ibyo ari byo byose. Ni ubukwe bwakozwe mu ibanga, ariko nk'Urutonde TV twabashije kubagererayo, tubasha kubamenyera uko ubukwe bwagenze ndetse n'urukundo rw'aba ngaba. N'urukundo rwagiye ruba mu ibanga, abantu batigeze bamenya. Bivuga ko uyu mukobwa yamenyanye na Kitoko ubwo yajyaga kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aribwo bamenyanye, bakaba bari bamaranye imyaka 3 bakundana, kugeza kuri ubu ngubu bakaba bamaze kurushinga. N'ubukwe bwabaye bwiza cyane, bwagaragayemo udushya twinshi tugiye dutandukanye, aho harimo indirimbo z'urukundo, aho abahanzi benshi bagiye baririmbira uyu mukobwa. Abahanzi bari barimo muri ubwo bukwe, aba ngaba Kitoko ndetse n'uyu mukobwa. Ngo Kitoko afite gahunda yo gusohora indirimbo mu mpera z'uyu mwaka, aho azakora iyi ndirimbo irimo amashusho y'ubu bukwe, akaba naribwo abantu benshi bazabona byinshi kuri ubu bukwe bwabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse uyu mugabo yavuze ko afite gahunda yo kuza hano mu Rwanda kuza mu mpera z'umwaka, mu ntangiriro z'uriya mwaka ugiye kuza, aho yavuze ko bafite gahunda yo kuza mu Rwanda, bakaba bashobora no kuhatura biramutse bikunze. Kitoko rero akaba nawe yinjiye mu wundi muryango w'abapapa. Reka tumubwira ati tera intambwe musore wacu, nako mugabo, uze winjire mu kindi cyiciro, tuguhaye ikaze mu cyiciro cy'abapapa. Rero urumva ko uyu mwaka ni umwaka w'abasitari cyane bakomeye hano mu Rwanda mu bijyanye n'ubukwe. Kuri ubu ngubu mwibutse ko nta handi wasanga amakuru acukumbeye nk'aya ngaya uretse ku Urutonde TV. Gusaba gukora subscribe, share ndetse na comment.